Ganisoko TV. Reka nongere mbaye ikaze mwese mwamaze gukanda subscribe kuri Ganisoko TV mukurikirana inkuru n'ibiganiro bitandukanye bicangaha. Uyu munsi wa none tugiye kuganira ku burwayi, ku ndwara yo kunywa inzoga cyane. Hari abantu benshi cyane bashobora kuba bakunda inzoga ariko bakabifata nk'ibintu bisanzwe, ariko ahangaha abashakashatsi ariko hano abashakashatsi bagaragaza yuko kunywa inzoga cyane buriya ari uburwayi. Uyu munsi wa none nibyo tugiye kurebaho. Gukoresha inzoga cyane bimaze kugaragara nk'indwara ikomeye yibasira ubwonko bw'abantu, ikaba yibasira abazikoresha cyane ku rwego rwo hejuru. Iyi ndwara igira ingaruka nyinshi zitandukanye kandi zitari nziza. Angaha uzayibona yuko hari abantu bahitamo kunywa inzoga buri munsi, akaba yaragennye ingano y'inzoga ashobora kuba yafata ku munsi bitewe n'uko yiyumva ko adashobora kubaho atayinyweye. Rero ibi ngibi ariko hari ingaruka bigira ku mubiri w'umuntu guhora unywa inzoga buri munsi, buri uko bukeye n'uko bwije udasiba. Indwara yo gukoresha cyane inzoga ni indwara y'ubwonko yandura binyuze mu kuba hakoreshejwe alukoro nyinshi mu mubiri. Iyi ndwara itera ubwonko guhinduka kandi uko kunanira uko bikunanira kunywa nkeya ni kuyangiza ubuzima muri rusange. Ahangaha rero abahanga bavuga ko iyi ari indwara ikomeye kandi mbi kuko uyigize agirwa inama yo kwegera abaganga cyangwa se abahanga mu buzima kugira ngo babashe kumufasha ntibimugireho ingaruka nyinshi. Kuko kenshi uzasanga uyu muntu yumva ko ubuzima bwe bushingiye ku nzoga adashobora kwira atayisomyeho. Ahangaha ubushakashatsi bwashyizwe hanze na Mayo Clinic busobanura neza ingaruka ushobora gusanga mu gukoresha inzoga cyane, harimo kwangirika k'ubwonko bikaba byagutera indwara ya dementia, kwiheba bikabije no kwiyahura. Ahangaha rero akaba ari zimwe mu ngaruka dusanga zishobora kuva ku kuba wanywa inzoga cyane, hahandi wumva yuko udashobora kubaho utayibona. Ahangaha nyine urumva ko utangira gutekereza cyane no kuba wakiheba, bikaba byakuviramo kwiyahura. Ubu bushakashatsi bukomeza avuga ko kanseri y'ibere, kurwara umwijima n'indwara zo mu kanwa, izo zose ni indwara zimaze kugaragazwa ko zaba ingaruka zo gukoresha inzoga cyane. Impanuka zishobora gutera kubura ubuzima cyangwa bigatera ibikomere biturutse mu kuba ubwenge buba bwahinduwe nabyo, biba mu ngaruka zo gukoresha inzoga cyane. Ibyo ngibyo nyine byabindi biba byavuye mu gukoresha inzoga cyane. Inzoga rero hari umuntu ushobora kuzinywa bikaza kumera kugira kuri rwa rwego biza kumera nka drug runaka, hahandi ashobora kumva ko ataba hatayibonye nka wa nk'ikiyobyabwenge. Gukoresha inzoga cyane ku rundi ruhande bitera ibibazo mu buzima busanzwe nk'ubukene, kubura inshuti, kunanirwa akazi bitewe n'umunaniro mwinshi. Abahanga baracyakora ubushakashatsi mu bitera kunywa inzoga zirengeje urugero, gusa mu bimaze kugaragara harimo kuba bamwe baba bashaka kwiyibagiza ibibazo cyangwa amateka atandukanye baba bafite. Inshuti nazo ni kimwe mu bitera imbaraga mu kunywa inzoga zirengeje urugero. Ahangaha uzasanga hari abantu bahurira mu matsinda runaka bakaba bayahuriramo bagamije kuba banywa inzoga. Ibi rero ayo matsinda baba barimo nayo ni kimwe mu bintu bizagira uruhare mu kuba abantu bashobora kunywa inzoga zirengeje urugero. Hari hahandi nyine hari igihe uzisanga noneho kunywa inzoga nyinshi cyane ari uburwayi wifitemo. Mu byo tubonye ikindi nk'ubukene, ahangaha ni ahantu ushobora gufata amafaranga ayo ari yo yose waba ufite, kabone niba wayapangiye ibindi bintu ariko ugahita ufata umwanzuro wo kujya kwinywera inzoga. Ahangaha ngo hari kuba ufite ibibazo bitandukanye byo mu mutwe nk'agahinda gakabije cyangwa ihungabana waba warahuye naryo. Ibimenyetso bigaragaza ko umwe yaba afite iyi ndwara harimo kuba ataza kwibuka ibiba byabaye mu gihe yarimo aranywa, kuba yakomeza akanywa ntagarukiro, kuba wakoresha igihe kirekire mu gihe urimo kunywa. Ahangaha uzayibona hari abantu bashobora gufata umwanya munini
banywa inzoga ariko kugira ngo ku munsi w'ejo cyangwa se ku munsi ukurikiyeho azibuka abantu bari bari kumwe mu kabari cyangwa se aho yanywereye cyangwa se ibyabaye mu gihe cyose yarimo anywa atabasha kuba yabyibuka. Ikindi nuko akenshi umuntu wamaze gufatwa n'iyi ndwara nuko iyo ari kunywa nta garuriro abafite cyangwa se hari umushura kujya mu kabari cyangwa se kunywa inzoga aho yaba ari hose ariko akaba afite ingano runaka ari buze kugarukiraho. Ariko umuntu akenshi usanga ahitamo kwinywera, ari inywera nta kindi yitaho, ntabwo atekereza ngo nyuma y'izi nzoga biraza kugenda gute. Ikindi nanone nuko usanga akoresha igihe kirekire, ashobora gufata iminsi ye runaka akajya yigira kwinywera inzoga. Ahangaha rero ni bimwe mu bimenyetso bigaragaza umuntu urwaye indwara yo kunywa inzoga cyane. Abahanga bagaragaza ko mu gihe umuntu afite iki kibazo iyo arekiye kunywa inzoga ashobora guhura n'ibimenyetso byo kubura amahoro, kubura ibitotsi, umunaniro ukabije, kwiheba bidafite impamvu, kubira ibyuya buri kanya, kwitsa umutima bya buri kanya no kureba ibintu bidahari. Izose ni ingaruka zishobora kuba uzahura n'umuntu ugiye kuba yareka nyine inzoga nyine cyangwa se umaze ushaka kuzivaho bitewe n'uburwayi yarasanzwe afite. Ikindi rero twagarukaho nuko basobanura ko nta gipimo na kimwe gihari cyerekana ko ufite indwara usibye kuganira n'abahanga mu by'ubuzima bakaba bagufasha. Ahangaha rero nta muntu n'umwe ushobora kuba ya kwemeza cyangwa se ngo wicare uvuge ngo urwaye indwara yo kunywa inzoga cyane. Iyi ndwara igaragazwa ko yabasha kuvurwa binyuze mu kuba umuganga wawe yakwigisha imyitwaro ugomba kugira n'iyo ugomba guhindura bikaba byaba umuti mwiza. Kumva ubuhamya bw'abahuye n'iyi ndwara bakaza kwikira nabyo bishobora kugufasha mu kwivura iyi ndwara yo gukoresha inzoga cyane. Reka mbashimire cyane mwe mwamaze gukana subscribe ndetse mukurikira inkuru zose n'ibiganiro bitambuka ahangaha. Nje nitwa Niyo Buhungiro David, kuri wo turakanda subscribe, iyi niwo mwanya kugira ngo ubikore, ujye ukanda subscribe nawe turabikora, ndetse ubikore gukora share kugira ngo inkuru n'ibiganiro byose bitambuka ahangaha bijye bikugereraho igihe ubisangize n'abandi. Mukomeze kugira ibihe byiza. Iyi ni Ganisoko TV. Proteine yangiritse rero urumva ko uyu munsi tutabwiye amatsiko cyane.